Ibihe bidasanzwe kandi ibihe bidasanzwe bibaho nubwo bidutungura tugasana nabikanze tugasana abatari babitegereje ariko byo bibaho kuko na mbere byabayeho hari ibindi byorezo byabayeho mbere mu Rwanda habaye ubushita habaye inzara habaye ibitero by'amahanga habaye ibintu byahungabanije umutekano w'abanyarwanda ariko abanyarwanda kubera ubumwe bwabo n'ishyaka bagiraga cyane cyane no kumenya agaciro k'icyo barwaniraga igihugu cyabo no kudatsimburwa kwabo bishyiraga hamwe muri ibyo biza byabaye mu mateka y'u Rwanda bakongera bakabaho u Rwanda rukabaho byatwaraga abantu rimwe na rimwe abantu bagapfa ubushita bwisha abantu inzara yagiye yica abantu abandi bakimukaho bari bakatura ahandi ariko bakaba mu Rwanda u Rwanda rwagiye ruhura n'ibibazo ariko rukagira uko rwifata mu bibazo rugakomeza rukaba u Rwanda rukagwiza agaciro rukagwiza ubukungu bwarwo n'imipaka yarwo navuga rero nuko abanyarwanda twabahumuriza ahubwo tukabasaba ubumwe bwacu tukabugira isoko n'imbaraga tuvomamo uko tumenye uko twifata twikura muri iki kibazo wa wundi ufite amafaranga menshi muri iki gihe cya corona bwa bumwe bwacu buramuhamagarira gufasha wa wundi ugiye kurara ubusa dufite abanyarwanda n'abanyarwandakazi bari batunzwe na nyakabyizi gukorera icyo barya bakakirarira ariko ubu ngubu bari mu mazu yabo ntibakora ntibagomba kwicwa n'inzara kuko ntitugiye gukiza abapfu ba corona ngo tugire n'abapfu b'inzara ubu tugeze mu bihe bikomeye aho buri munyarwanda wese afata inshingano afata ingamba kugira ngo yirinde arinde mugenzi we arinde urugo rwe arinde umugore arinde umugabo arinde abana arinde abaturanyi arinde igihugu cye kubona abayobozi batugira inama bakatubwira bati ni mwirinde ni mukarabe mwihoberana mwikorana mu ntoke mwikwegerana bitari ngombwa mwijyaho mutagomba kujya ni mugume mu rugo kugira ngo mutandura noneho na wa muco wo guhoberana na wa muco wo gukorana mu ntoke nubwo ari umuco ukomeye wagaragazaga urukundo dufitanye ariko ubwo haje icyorezo ntitwakoresha wa muco kwiyanduza turibuka urupfu twapfushije abacu nubwo duhanganye n'ikindi cyorezo cya coronavirus gishobora kwica abandi banyarwanda ntabwo rero wareka icyo uri cyo ntiwareka amateka kuko amateka yacu niyo tugira abo turibo ubu turarwana turi mu mbaraga zadukuye muri ayo mateka ari abacu twibuka bazize jenoside yakorewe abatutsi ari umubabaro n'agaciro gake twanyuzemo twarwanye nako tukaba twubaka agaciro nubwo turwana na corona tugomba kwibuka nubwo waba uri muri saro kwibuka kuba ku mutima.